Iyi ngiyi yo kuvuga ngo gutangaza, ntiwabonye ko Fabio bamutangaje ejo se muri Rayon? Yego. Ariko Fabio twese twari tubizi ko yasinye. So gusinya rero, ikikubwira ko ari byo ni iki? Nari nibereye mu mujyi niturije, ndimo kwishakira abakiriya ahantu mba ndi gucuruza ibara. Uracuruza ubwenge bwawe. Ewa, mbona umuntu araje ati: "Rugaju," ati, "twavugana?" Ntitwavugana, turaganira. Turi kuganira nabonye ubwo yari umuntu w'ingenzi uzanye nyine gahunda ifatika y'ibiceri. Mpita mbona telefone irampamagaye y'umwe mu bantu bakaze cyane muri APR, bakaze, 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 ati: "Ufite akanya tuvugane?" Ni ndahuze gatoya, mbabarira umpe iminota 5 mbavugishe. Njya ku ruhande turavugana. Tumaze kuvugana anyoherereza ikizibiti cyo kwa APR amaze gusinyisha uriya mudefanseri wa Mazembe. Fini, ntabwo bikiri Kabisa. ibiganiro. Anamutaka cyane, ananasobanura cyane, mpita mbibona yuko nk'icyo ngicyo sinkeneye ikizibiti. Umuntu ari muri ekipe, umuntu arimo imbere, ari mu bayifasha mu kugura abakinnyi n'ibiki, aguhaye ibizibiti kame mu bubyumva ko bamusinyishije. So kuberekana ni ikibazo cy'igihe. Amakuru ahari ni uko nyine bagomba kuzatangirana n'ikipe pre-season. Bari mu biruhuko, bari mu vacances. Nk'uriya wo muri Congo bari gukina Basoza shampiyona. Basoza, ahubwo si bakinnye, I think ni Umukino wa nyuma uri kuwa gatandatu. Igikombe cy'igihugu ni iki bakinaga? Excuse, amasegonda make ndebe ni iki bakinaga. Ni ukuvuga ngo bakinaga TP Mazembe yakinaga n'ikipe yitwa Arak, bayitsinze ibitego 2-0. Urumva ibyo bitego bibiri, uyu muvandimwe witwa Amadu Zone yatsinze igitego ku munota wa 45, urumva? So ni match rero bagomba kubonamo ikipe nyine igomba gutsinda igatwara igikombe, nubwo hatari abafana, urumva, kubera gutinya imvururu z'abasifuzi, kuko muri Congo iyo match nk'izi zihari hakazamo ibi bibazo, birangira nk'ibi ngibi byo gutwara igikombe bakubise abasifuzi. So nta bafana bari barimo. Batsindaga Aigle du Congo. Ego. Ariko rero yaje kwitwara neza, aratsinda uyu mujene. Yabonyemo igitego. Yabonyemo igitego. Maduzone, umudefanseri muremure, Axel, akomoka muri Burkina Faso, ni Umuburikinabe. Akaba ari umusore mu by'ukuri visi kapitene wa TP Mazembe. Imyaka agiye kuzuza 28, yuzuza kuri 21 z'ukwezi kwa gatandatu. Ni bugufi cyane, ni umudefanseri navuga ngo ufite taille nziza, ufite igihagararo kabisa gishimishije rwose, umureba ukabona ni costaud. Nyuma y'igenda rya Clement Nigena, dushimire Ruvuyanga, Ejo credit breaking. rwose turayiguhaye. Yarampitanye Ruvuyanga. Ruvuyanga Sinzongera. Senior Emmanuel Yamukotinze. Ruvuyanga nziza. Umusore ntabwo nzongera rwose. Muyo bita Cleopatra Ceramica ni ikipe agomba gusinyamo. So igitegerejwe rero ni ukureba uko APR izitwara ku isoko Bari muri isimbuza. Playoffs, ni ukuvuga ngo bari Bari muri gusoza. playoffs. Yego, bari muri playoffs. Bari gusoza, ubwo yari match za playoffs. Yego, ni playoffs, yego. Ndumva ngo bagira match enye niba ntibeshye. So mu bigaragara rero ubwo APR kubera ko itakaje Clement, hari n'abatekereza ko ishobora kongera kujya ku isoko ry'undi mudefanseri, ariko abandi bakaba batoye barahagije, ifite uyu Maduzone, ikagira Yunusu, Yunusu, ikagira n'abanyarwanda bandi babiri. Erega iracyabafite, uyu mwana yavanye muri ntuzi. Alexi. Alexi ndetse Hari na Abdul. na Abduru. Abdul, Yego. Shimwe. Abantu bakaba bati yagumana abo ngabo. So, navuga yuko uwo icye kirasa naho kivivutse. Icyo atampaye ni ikizibiti cy'umuwinga, ariko mu bintu yanyandikiye ngo nizere noneho ko utatunenga ku kijyanye na profile n'amaprofile Izo uri nama kuyemera. warazibagiriye pe? Amaprofile ntabazibagiriye, ariko igihe nazibagiraga bari barandakariye. Oya, ntacyo ubwo babyumvise. Erega na rero yari yarandakariye, ndekuraho n'imiriro antiri babonye nta kundi byagenda nyine, twese ko twese turi ahangaha ngo duteze imbere siporo. So muri nyamukandagira rero Rigoga nawe ndasa n'ubona yuko rwose nkurikije iyo message ivuga ngo nizere ko wemera amaprofile turi kugura, Hari icyizere. N'uriya muwinga birasa naho byamaze kurangira. Ikindi, ya APR igira ukuntu inyomoza, ikanyomoza n'itanyomoza, ikoza article ikanyomoza abanyamakuru iciye mu bantu bayo. So inkuru rero buriya tuvugishije ukuri ziciye kuri Tayifa. Tumuhe credit ye n'indabyo ze. Ukuri. Ziba ari ukuri, parce que we yisabiye afande CDS ko bazajya bamwemerera kubreakinga, so ntiyabreakinga ibinyoma. Rero yarahawe green light n'ubuyobozi bw'ikipe ya APR. Reka tujye mu makuru agezweho, turagaruka mu kanya mu isaha ya kabiri y'urubuga rw'imikino. Kiri mu Rwanda, ariko babwira ati n'ubundi mubareke ntibajyeyo. None kuko birangiye ari umukinnyi umwe wayo, ntabwo yari uwayo kuko yari asoje amasezerano, ariko za mpungenge yari ifite yuko bamwe mu bakinnyi ishobora guhita batakaza burundu, uwa mbere aragiye, uraboneka we turi kumubona hano, arahari na kapitene Claude bari kumwe na Kagege, urababona uko ari batatu bo bagarutse i Kigali, ariko abandi barimo Clement Niyigena yasigaye muri Maroc cyangwa se mu Misiri, cyane cyane ko hari n'ikipe mu Misiri imushaka ya Ceramica Cleopatra. Ubwo abantu banabimenye, ino kipe imaze iminsi inamukurikirana. Ni umukinnyi bivuga ko ari gushaka amafaranga menshi, ashobora no kugera ku 200,000 by'amadolari kugira ngo abe yasinya mu ikipe iyo ari yo yose yakwerekezamo. Ubwo APR yamushakaga, ariko biragaragara ko atakiri mu mibare ya APR. Ni umusore waciye amarenga mbere, waciye amarenga kubera ko ni ekipe ya APR yagerageje kumuganiriza mbere, igerageza kumwereka yuko muri projet bafite bakeneye ko bagomana, ndetse n'ibyo ano ma ekipe yifuza kuba yatanga, bari tayari kuba wenda hari aho bahuriza mu biganiro. Ariko uyu musore agakomeza kugenda bereka yuko bazaganira. Ubikomojeho rero, uru rugendo rw'ikipe y'igihugu y'u Rwanda rusa nkaho rwabaye nyirabayazana, kuko bo bifuzaga yuko byibura yahaguruka i Kigali basa nkaho hari aho ibiganiro bigeze. Ntago rero byaje kuba bikunda, kubera ko uyu musore mu kugera hariya, we yageze hariya n'ubundi ano ma ekipe bisa nkaho biyoroheye cyangwa bibabereye mahwi kuba noneho babashije kumubona ageze hariya, ibiganiro bisa nkaho byoroha. Bivugwa ko n'ubundi rero yanavuye hano ibiganiro bisa nkaho byarangiye, ahubwo icyari gihari ari uko hari andi ma ekipe menshi ari kumushaka, atari no muri kiriya gihugu gusa, muri za Iraq. Oya, hari amakipe amushaka. Urumva Clement, ibintu bye twagiye tubigarukaho kenshi. Clement umwaka ushize wa shampiyona ko yifujwe n'ikipe yo muri Tunisia ya Club Africain, bakaza no kwenda kumvikana, bakicara bakavugana. Icyo gihe ngo yatangaga 70,000. Yaragifite amasezerano y'undi mwaka muri APR. Birangira Clement ama APR ivuze iti se kohereza umukinnyi wamaga umushahara mwiza, 5,000, 6,000 by'amadolari ku kwezi, kuko yahembwaga 3,500. APR iricara n'abayobozi bayo baravuga bati nibyo, ntabwo dufunga abakinnyi cyangwa ntabwo tubuza abakinnyi kugenda, ariko kurekura umukinnyi muri ino kipe itari ikipe wavuga ihambaye, kuko nta nubwo yari yarangije ku mwanya mwiza muri shampiyona hariya muri Tunisia kiriya gihe. Si ikipe ihambaye, nta nubwo wenda bari no gutanga amafaranga y'umurengera wavuga ngo agiye guhindura ubuzima uno mukinnyi. Byaba byiza rero tutamutanze. Ntibamutanga. Icyo kintu ngo cyababaje Clement cyane, nako byaranagaragaraga ku buryo n'imikino ya mbere y'uyu mwaka wa shampiyona wabonaga ko Clement atari committed. Ariho byatangiye kuvuga bati se ubu Clement azaguma hano, bizagenda gute? Yagenda, yahaguma, ibindi mu kwezi kwa mbere Clement aza kongera kwifuzwa n'ikipe, yifuzwa na Al Hilal. Al Hilal murabyibuka, iramuvugana n'ikipe ya APR ku buryo buri official, babasaba umukinnyi, bemera kwishyura amafaranga baha ikipe ya APR akagira, noneho bakavugana na Clement. Birangira kuko binakunze, baravugana, APR avuga iti aya mafaranga ntacyo twayafata, n'ubundi asigaje amezi 6, hanyuma Clement nawe muvugane. Bavuganye, Clement barananiranwa. Ku munota wa nyuma amakuru avuga ko Clement yabonye ko ngo nta kintu ari kuryamo, yashoboraga kuza kuzisanga nta kintu abonye nk'ibyo Yungukiye. wavugaga. Hari amadeal yandi yari yatangiye kumenya no kugenda atekerezaho, avuga ati rero ndamutse ngiye muri Al Hilal nshobora kuba mpiye, kandi mbura amezi 6 yonyine kugira ngo nigendere mbe nakwigurisha mbone n'amafaranga nayo ngo bari guha APR, wasanga nayo nzayafata. Ubwo biba biranze bicyanga. Rero ibya Al Hilal, APR yatangiye gupushinga kuvugana nawe, kugirana ibiganiro nawe, ngo abe yakongera amasezerano. Amakuru amwe yo hanze avuga ko APR gukorera mu kwa kabiri yatangiye no gusaba budget muri MINADEF, avuga ati mwareba uburyo mwaduha amafaranga hakiri kare kugira ngo tuvugishe abakinnyi bive mu nzira. Zive mu nzira, ariko amafaranga ntiyaboneka. Ariko ntibyabuza APR kuganira na Clement ubugira gatatu, ku buryo byageze mu kwa kabiri hagati byaranze. Clement asa nkaho proposal APR iri kumuha atari kuzemera, ari nayo mpamvu, ari nacyo gihe APR ishobora kuba yaratangiye gutekereza gukura Clement mu mibare. yayo y'umwaka utaha wa shampiyona, kuko yabonaga ko bitazashoboka. Hatangiye kuza ibihuha bivuga ko Clement noneho, uretse no kuba atari gushaka kongera amasezerano, ngo atagishaka no gukina mu ikipe ya APR. Uzi imvune za hato na hato, uzi ya match yamukuriwe, ibintu byavuzwe ubwo yari ibanjirijwe n'iyi Rubavu APR yari yatakaje, n'utuntu twinshi twagiye tuvuga kuri Clement na APR, bigaragara ko divorce ishobora kuba iri hafi cyangwa se gutandukana bya burundu bitari gukunda. Abakinnyi rero bajya kugenda ejo bundi, nabwo APR yari yagerageje noneho izamura n'amafaranga, kuko amakuru avuga ko APR iri hafi kugeza ku 100,000 byo kumugura, byo kumusinyisha gusa. Kumusinyisha ku 100,000 gusa. N'umushahara w'5,000 by'amadolari ku kwezi, ni amafaranga atari make cyane, yari kuba menshi. Ubanza ni Olivier yahembwaga, numva ari we munyarwanda ushobora kuba warigeze kuyahembwa muri APR, nta wundi wari warayahembwe, kuko n'ubundi Clement yari mu bahembwa amafaranga menshi mu Rwanda, tuvugishije n'ukuri. 300,000 ntabwo yari makeya, nubwo wenda we hari aho yifuza kurushaho. Kuri we ngira ngo bajya kumuha n'300,000, ubundi we yasabaga 5,000, ariko baramubwira reka duhere ku 300,000 ariyo basinyira gusa. Noneho biza kuba akamaramaza, aho ama ekipe menshi yatangiraga kumwereka noneho ko muri projet ashobora kubona ayikubye ayo ngayo inshuro nyinshi. Ubwo rero Niyigena Clement aza gutangira kuvugana n'amakipe atandukanye yo mu Barabu, ubwo haba muri Aziya ndetse no muri Afurika, cyane cyane mu bihugu byo muri Afurika, rero muri Afurika y'Amajyaruguru, asanga n'amafaranga Al Hilal yamuhaga ari makeya kuyo bari kumuporopoza. Birangira rero avuze ati reka nzigire mu bihugu by'Abarabu, n'ubundi amafaranga nshobora kuyabona aho bahera ku bundi. Hariya n'imishahara bayibara, bakubara imishahara, bakaguhamo amafaranga hakiri kare, ukaba bayaguha mbere, ariko imishahara iri hejuru, ukagenda bagasiga baguhemba ayandi asigaye. Niba mwumvikanye 10,000, wenda agafata avance sur salaire ya 5,000, bakayikuba n'umwaka cyangwa se imyaka 2 muzasinya. Bakayiguha mbere. Bakayiguha mbere. Ubundi buri kwezi bagasigara baguha 5,000. Ubwo niko kenshi bakunda kubigenza. Ubwo rero niba abona ari byo byiza, ngiye ku bwanjye kugira ngo ugumane umukinnyi utishimye, cyangwa se bya bindi twavugaga ejo bundi tuvuga ngo nanagusinyira agusinyire kubera ko abona ko umushaka cyane, ashobora no kutitanga 100%. Ntabwo bimushinja, kuko Clement ni professionnel cyane, ndamuzi, ariko aho kugira ngo mugumane gutyo unatanga amafaranga bimenyekane, uba ukoze ikintu kizatuma ubutaha n'undi muntu nawe ashobora gukoresha icyo kintu, akavuga ati nanjye reka nivumbure, niba bankeneye, ndi umunyarwanda, nibatangiza kuri aya ngaya ntabwo ndi bubikore. Kuko ntabwo waba bisobanuye impamvu watanze 100,000 kuri Clement, wenda ntutange 70 kuri Claude cyangwa se 60, kuko ntaho hafi. Ni amafaranga atari kuzaba make, kandi byari gusiga ikintu kinini cyane ku ruhande rw'ikipe ya APR. Hari n'ikindi njye mbona mu bigendanye n'imitekerereze ku bakinnyi bacu, kuko nujya kureba ni umukinnyi wa équipe nationale, ni umukinnyi uri elite, ni umukinnyi mu by'ukuri nawe watangiye no gutekereza ngo ese Manzi Thierry, Mutsinzi Ange, haje Kavita Fanwell, njyewe ndi hehe, ko hari kugenda hanazamo izindi mbaraga z'abakinnyi, hari kugenda hazamo izindi mbaraga z'abakinnyi bari kongerwamo bakina mu mashampiyona akomeye b'abanyarwanda bari guturuka hanze y'igihugu. Njyewe byagenda gute mu gihe n'ubundi ndi kubona, kuko niba uri kubireba, Jado, abakinnyi bakina imbere muri shampiyona yacu bari kugenda bagabanuka muri call-up ya national, bari kugenda baba bakeya. Ni byiza ko rero anatekereza ngo urwego rwo kuzamura compétition kuri njyewe kugira ngo ntangire gufacinga bano basore.